by the name of Rafiki Gatanazi. I'm going to help you in this unit number 9 called Vitamins and Minerals. So vitamins and minerals, we are going to see them clearly. So to be kureba unit ya cyende ivuga vitamin and minerals turebe icyo bivuze icyo zimaze ni simyenye kugituruka he imaze cyumubiri. So discuss the role of minerals and vitamins diet. Dieting indyo yuzuye. At the end of this unit, you will be able to state the mineral requirement for this body function, identify the symptoms of minerals and vitamins deficient. Uzamenya ibimenyetso bigaragaza umuntu udafite imyunyugugu ndetse n'amavitamini, umenye ibimenyetso yaba afite umuntu udafite umubiri. Outline the need of consumption of minerals and vitamins in small amount of organize a list of food that are good source of vitamin and mineral salts. Ndetse unawe wanakora urutonde rw'ibiribwa biba ari bitanga amavitamine ndetse n'imyunyugugu. Recognize the signs and symptoms of scurvy, night blindness, goiter and anemia. Umwe wamenya ibimenyetso izi ni indwara za scurvy, ni indwara ifata mu menya akaba ntaboza. Night blindness ni ukurwara amaso. Goiter ni ukurwara umwingo ufata hano mu ijosi. And anemia ni kansa ifata mu misoto y'umuntu cyangwa mu maraso, ni kansa ihafata. So difference between water soluble and lipid soluble vitamins. Umenya gutandukanya amazi and lipid soluble vitamins. Ndetse n'ama vitamins are soluble cyangwa se ayonga. Analyze one eating habit and suggest improvement and sense on. So advocate of for health feeding method. Ni inama bagira umuntu ku bijyanye n'imirire. So the first one is minerals nitrate in human. Turaza kureba tukatureba imyunyu ngugu icyo uko ibiteye mu muntu cyangwa se mu kiremwa muntu. Mineral nitrate I sometimes called mineral salt. Mineral nitrate akenshi bazita ama mineral salt. Mineral salt ni imyunyungugu or just minerals cyangwa se bakazita minerals. Mineral salt are essential nitrates that our body needs. Ni ama essential nitrate cyangwa se abakenewe cyane n'umubiri w'umuntu cyangwa se w'inyamaswa. They are called essential not because they are more important than other substances in our body, but because our body cannot produce them. Ziba ziri essential si uko wenda ziba zirusha andi ma substances gukora cyane mu mubiri, ahubwo ni uko umubiri wacu uba utazikora wo ubwawo. They include inorganic substances found in dairy diet. They are dissolved in body fluid. Haba harimo ama inorganic substances ziboneka mu ndyo mu mirire dufata umunsi ku wundi, ariyo mpamvu byivanga n'andi ma liquid. Body fluid ni ama liquid yandi aba mu mubiri atari amazi. They are found in human body, ions, cation and anion. Ziboneka mu mubiri w'umuntu ari ama cation ndetse n'ama anion. Muri chemistry wabyigisha wazabireba. Organic food like protein, carbohydrate and fat provide the body with carbon, hydrogen, nitrogen and oxygen, sulfur and phosphorus. Anuma organic food twayabonye ruguru abagizwe n'ama carbon, hydrogen, oxygen kuko tubivuze. But there are several more elements than one body needs in order to sort in the food we eat. Tuba dukeneye n'ibi turi kwigaho ama vitamines kugira ngo tuyakene ku rwego ruto, ariko none tukanayakene. They are constituent about 1% of organisms by the weight. Ziba ku buremere inyamaswa bifite runaka ibifite purusi imwe y'ama vitamines cyangwa se mineral salt. Even though they are required in very small amount, nubwo ziba zikenewe mu buryo buto cyane cyangwa zikenewe kuri amount iri hasi cyane, they are nonetheless essential for the body process. Iyo zifasha mu mubiri cyane muri process. Some minerals nitrate are required by animals and plant in few by both humans and normal minerals for the good function of the body. Ku nyamaswa ndetse cyane cyane ku bantu baba bikeneye
nubwo bari ku kukigero gito ariko zaba zikeneye ko zigira umumaro cyane. These are tugira calcium, phosphorus mu kuzibona, tukagira nitrogen, tugira calcium, phosphorus, nitrogen, sulfur, potassium, tukagira manganese, tukagira sodium, tukagira iron, tukagira magnesium, tukagira iodine, tukagira chlorine, tukagira chlorine, tukagira fluorine, tukagira zinc, tukagira cobalt, tukagira chromium, ndetse na molybdenum. Aya ma compound yose uko tugiye tuyavuga cyangwa se aya ma molecules ntago aba ari imwe ku yindi, ariyo mpamvu ari kwandika compound iri ion, iri ionic. Nka fere iba ifite 2 positive or 3 positive, ibitakaza amayanuzi atatu cyangwa se abiri, ariyo mpamvu bagiye bazandika mu buryo. So classification of mineral nitrate, uburyo bazi classifying cyangwa se bazishyira mu byiciro, minerals cyangwa se imyunyungugu, they required rather than other relative importance, tugira izikenewe ku rwego ku buryo tuzibuza umubiri twagira ikibazo, tukagira n'izindi ziba ziri ku rwego ruto ku buryo tutazifite umubiri wagira ikibazo ariko ntago wenda byakwica cyangwa se wapfa kubera kuzibura. Izi ziri macronitrate bivuze ko zaba zikeneye ku rwego ruhambaye cyangwa se major element, hanyuma izi micronitrate ziba zikeneye ku rwego ruto cyane cyangwa se bazita trace element. Muri micronitrates izo dushobora kubura tukagira ikibazo harimo nitrogen, tukagira phosphorus, tukagira sulfur, tukagira calcium, tukagira sodium, tukagira na chlorine na magnesium, tukagira na iron. Muri macronitrate cyangwa trace elements ziba zidakeneye ku rwego kuri amount ihagije, tugira manganese, tukagira iodine, tukagira zinc, tukagira molybdenum, tukagira fluorine, n'izi gusa tugira hano. So izi kuko mbivuze mubonye uburyo zigenda zikenerwa mu mubiri cyane, ariyo mpamvu imirire turya ibigomba kuba yuzuye ifite izi mineral ions cyangwa se mineral salts. So source and function and deficient symptoms of mineral nitrate in human, tugiye kurebaho izi mineral salts zituruka, umumaro zimara, ibimenyetso bigaragara iyo umuntu atazifite mu mubiri w'umuntu in humans. Niho tugiye kureba human body require mineral nitrate to survive and carry out daily function in the process, umubiri w'umuntu ubukenera iyi myunyungugu kugira ngo ubeho, wakora ibikorwa by'umunsi ku wundi cyangwa se n'izindi process zibera mu mubiri. Minerals keep human healthy and have the key role in several body functions, zituma umuntu agira ubuzima bwiza ndetse akaba yakora ibindi bikorwa bitandukanye. Human receive minerals by eating plant that absorb mineral from the soil by eating meat and other products from the animal which graze on plant. So umuntu abona ama minerals cyangwa se imyunyungugu ariye ibimera, ibyo bimera nabyo biba byakuye iyo myunyungugu mu butaka kubera ko biba byariye nyine eating meat and other products from the animals, ziba zari ibindi inyama cyangwa se ibindi bintu bituruka ku nyamaswa kugira za kizo minerals. Izo ni minerals nazo zigirute izo minerals ziba zariye nk'umuntu nyine, niba ihene iriye ibimera, iyo hene wenda umuntu akayirya kandi ibyo bimera nabyo byari bifite imyunyungugu, ubwo biratuma umuntu yaka iyo myunyungugu imugirira akamaro umubiri. The deficiency of mineral nitrate result into body function disorder and disease, kubura kw'imyunyungugu mu mubiri bituma umubiri urwara kandi ukagira disorder. Disorder ni kwa kundi disorder nyine namwe kubyumva ni opposite of order, kuba ikintu kijagariye mu mubiri ukarwaragurika utazi impamvu. Most are found in the blood and cytoplasm of cell, inyinshi ziboneka mu maraso ndetse no mu cytoplasm twabibonye ruguru. They are assist basic function, for example calcium, potassium, regulated nerve and muscle activity. Iziboneka ziba zifite umumaro, zimwe muri izo aba ari calcium, potassium,
aribyo bikora regulated cyangwa se ko kubalancinga ama nerve activity cyangwa se muscle activity. Muscle activity mwabonye hera bya myosin using amazuba hafi y'amagufa. Ibyo bimera bivamo izo vitamins ngizi batanze amashusho yabyo ushobora kuyareba nawe ukajyagenda ukabigura ukabikoresha. So minerals required in human and their sources. So ama imyunyu ngugu ikenerwa n'ikiremwa muntu kandi nahakomoka nahaturuka ho yakura. Mineral ya mbere ni iron. Igira structure imeze gute, iva mu ngi, mu nyama, mu mboga ndetse no mu binyampeke no mu mboga, izi mboga nk'amashu, dodo ya n'ibindi. Icyo zimaze mu mubiri, company zikora hemoglobin, hemoglobin twayibonye, zikora electron carrier in energy metabolism and enzyme cofactor. Zikora mu buryo bwa hemoglobin ndetse zigakora na kama enzymes. Iron deficiency, iyo utayifite ugira anemia ni indwara twavuzeho hejuru, bikagira impaired immunity cyangwa se ubudahangarwa bworoshye, bikagira weakness ni intege nke. Calcium noneho iyo kimaze ariyo mineral ya kabiri, iboneka mu mata, ikaboneka mu mata ya soya, ikaboneka mu mboga ndetse na mu sardines, vegetable leaf, milk, soy milk, green leaf are needed for nerve and muscle action, build the bone and teeth, help blood growth. Blood clot ziba zikenewe kugira ngo zikore manavu. Navu ni bwa bu cells zibubu bwonko cyangwa se neurons kugira ngo akore neza. Abakeneye ngo yubake amagufa y'umuntu akomere ndetse n'amenyo bikafasha no muri blood clot. Hanyuma retarded growth, possible loss of bones, mass and bones, deformation called rickets. Rickets ni ukurwara ibyo kurwara amaguru cyane. Phosphorus nayo ni minerals cyangwa ni umunyu ngugu, katuyite gutya. Uboneka mu nyama, ukaboneka muri pumpkin seeds, ukaboneka muri poultry. Bamwe barabizi, ni uko nyine ndikumva ibimera ntari kubimenya neza, gusa wabisakinga kuri Google ukabireba neza. Biboneka muri watermelon, bikaboneka mu mbuto zindi zisanzwe. So component of bones, teeth, lipids and cell membrane in the nucleotide. Zifasha mu kubaka amagufa, amenyo, lipid n'ibiriya bintu by'ibinure na cell membrane twayivuzeho ndetse na nucleotide. Phosphorus deficient leads to form of bone formation known as rickets. Ni rickets ni kuri umuntu agira amagufa yorohereye cyane ku buryo ashobora kuvunika mu buryo bworoshye. So phosphorus utayifite mu mubiri, amagufa yawe nyine aba ari weak, aba yoroshye cyane, bigatuma uyikenera ku mubiri. So sodium, table salt, most processed food. Indyo nyinshi zikorerwa nko mu nganda ziba zikungahaye kuri sodium. So needed for muscle and nerve function and help to ibibindi mwagenda mubisoma. Hadubwira potassium iboneka mu nyama, muri soya, mu bishyimbo, orange juice, tomato, potatoes, bananas. Nimo potassium iboneka. So safa yo whole grains, meat and seafood, eggs iboneka mu mbuto zose. Ndavuga ibinyampeke byose, grains ni ibinyampeke, no mu nyama ubwo ya inyama za amatungo. So no mu biryo byose byera ku byera mu nyanja cyangwa se z'inyamaswa zo mu nyanja ndetse no mu magi niho sulfur iboneka. So nitrogen ndabona batarayishyizeho, gusa ikimaze itanga amino acid. Twabonye ko amino acid bigizwe n'ama nitrogen menshi. So tugira chlorine nayo iboneka mu buryo bituruka mu nganda, ni kimwe na sodium. Fluorine ituruka mu mazi, mu cyayi. Ya magnesium iboneka mu binyampeke. Ya mwagenda mubisoma birumvikana, iyo utayifite icyo bimara, iyo uyifite ikigufasha, naho iboneka nuko yitwa, mwabisoma ukabireba neza. So vitamins and classification of vitamins.
noneho tugiye kwiga kuri vitamin turebe n'uburyo bazcraftsfying cyangwa se uburyo bazishyira mu gihe bakavuga ngo iyi vitamin ifasha bino ibiri hano ibi iri hano yandi gutyo like minerals nkuko imyunyu ngugu twayibonye vitamins are also essential for the human body nama vitamin nayo abakenewe n'umubiri w'umuntu they are required for metabolism and protection health and growth ziba zikenewe muri metabolism twayivuzeho haruguru zikenewe muri protection health kurinda nyine ubuzima ngo ukomeze kubungabunga neza no mu gukura vitamin also assist in formation of hormones zikora cyase zifasha mu mikorere y'ama hormone ni imisemburo iba mu maraso ikora ibikorwa byinshi bitandukanye ikintu cyose umuntu agiye gukora abagitewe n'ama hormone aba secreted n'ama glands so blood cells and genetic materials n'umukorwa ry'ama blood cells twarayabonye white blood cells red blood cells and plasma and so on genetic materials n'ama izina za DNA cyane nucleic acid vitamins are directly absorbed from the small intestine into the bloodstream vitamins nazo ziba absorbed cyase zikururwa n'urura ruto ruzijyana mu maraso water soluble vitamins are absorbed in the ileum while the fat soluble vitamins are absorbed by jejunum so ama vitamins are soluble twabivuze ko ari ya vitamin kaba ari ama vitamin aba wayashyira mu mazi akaba yayonga so izi yonga cyangwa se soluble vitamins zikorwa na ileum ni urura ruto mu gihe cyangwa se niba ni hagati y'uruto cyangwa urunini waza kubikora search neza nkunda kubyikiranya so fat soluble vitamins cyangwa se vitamins ziba zicatse gukungahara ku binure zo zikorwa na jejunum feature shared by all vitamins no zigira imiterere ishatse kumera kimwe they are not digested or broken down for energy zose ntago ziba digested ntago zikorerwa igogoro cyangwa se mbo ziba zacikamo by energy runaka cyangwa se kumbaraga runaka they are not synthesized into the body structure ntago zikorerwa mu mubiri w'ikinyabuzima izi zombi haba vitamins cyangwa se minerals so most are rapidly destroyed by heat inyinshi muri zo ziba zaba destroyed zakwangirika bitewe n'ubushyuhe they are essential for good human health and needed in a small amount zose ziba zikenewe n'ikiremwa muntu kugira kigira ubuzima bwiza kandi ziba zikenewe muri small amount cyangwa se mu kigero gito cyane They are required for chemical reaction in cell working and associated with enzymes. Ziba zikenewe mu chemical reaction muri cells cyangwa se muri metabolism kuko zikora n'ama enzymes zifasha enzymes gukora neza. Enzymes ni imisemburo twabivuze. They are 13 vitamins required by human body. Tugira ama vitamins 13 abakenewe n'umubiri w'umuntu. They are classified by their solubility. Ziba classified bitewe n'uburyo ziri soluble. Whether they dissolved in water or in fat. Iyo zaba zivanze mu mazi cyangwa se mu binure. Water soluble vitamins include vitamin C and B complex. Vitamini ziri soluble cyangwa se ziri soluble nk'uko twabivuze ruguru. Ziba ni vitamin C na B. And fat soluble vitamin include vitamin A, D, and K. Turabibona muri table iri hasi. So ama fat vitamins harimo izi enye uko bazivuze. So excess water soluble vitamins are simply excreted in urine. No ama vitamins adafite icyamazi mu mubiri aba asohorwa mu mubiri aciye mu nkari. While fat soluble vitamin are stored in body fat in tissue to be used later if the deficiency of diet. No ama soluble vitamins iyo abikwa mu binure kugira ngo abe yakoreshwa nyuma igihe umubiri wazibuze cyangwa se zabaye nk'umubiri zo aba ariko zikoreshwa. Excess intake if these vitamins are stored in fat tissue of the body. Iyo zimaze gufatwa zibikwa mu tissues y'ibinure mu mubiri kugira ngo zizakoreshwe. Where
they can build up a toxic level, especially if they taken improperly in supplement. So yuzi fashwe mu buryo buri toxic, toxic ni nk'uburozi cyase ibintu byose byangiza ubiri buri toxic. Yuzi fashwe mu buryo butari bwo cyase butari bwiza, cyane cyane nk'igihe zifatwe improperly. Improperly ni nyine mu buryo butari bwiza zinjira mu mubiri, niho zibikwa mu buryo buri mu fat tissues cyase mu tissues twavuze mu binure. Uko ibika water soluble and fat soluble vitamins. Noneho water soluble ni na and the fat soluble vitamins. No, ama vitamins ashobora kuba yaba soluble mu mazi ndetse na ama vitamins ashobora kuba yaba soluble mu binure, ziratandukanye. So water soluble vitamins, we have B vitamin B1, vitamin B2, vitamin B3, B5, B6, B7, B9, B12, and vitamin C. Vitamin B is thiamine, riboflavin, niacin, or nicotinic acid, and B5 is pantothenic acid, B6 is pyridoxine, and so on. So, fat soluble vitamins, we have vitamin A, D, E, and K. So the name of vitamin A is retinol, vitamin D is calciferol, vitamin E is tocopherol, vitamin K is phylloquinone. So and nazisoma anyoma kuri abavuga ngo vitamin A ikeneye umubiri wabavuze retinol, iyo bavuze ngo vitamin B1 ikeneye ni thiamine. Even though some source function and some sort of vitamin deficiency. Aho wakura vitamin n'umumaro wazo mu mubiri ndetse n'ibimenyetso byazo iyo uba utazifite mu mubiri uko bigenda, nibyo tugiye kureba. So izi ni ibiryo bikungahaye ku ma vitamin, wabireba nawe ukazabyigurira: inyanya, pomme, orange, imineke, shufurere, umugati, amata, inanasi n'ibindi. So some vitamins include the same vitamin B complex and the vitamin K are produced by bacteria that normally live in the intestine. So amwe ma vitamine harimo vitamin B ndetse na K zikorwa n'ama bacteria aba mu bisanzwe atuye mu mara y'umuntu. So where they help to digest the food, vitamin B is synthesized in the skin when exposed in UV radiation on the sunlight. So vitamin D yo ishobora kuba wayakira vitamin D niyo ukura ku rumuri iyo wicaye ku kazuba mu gitondo, nako ari gusa ukurikiza amasaha, hari amasaha nyine kaba kahinduka kakaba kakwangiza umubiri. So vitamin and the derivative are coenzyme. Note that coenzyme is an organic molecule that combine temporarily with enzyme making them more efficient. So vitamin iri kumwe n'ama coenzymes. Ama coenzymes n'ama organic molecule ahura byoroshye n'ama enzymes zikaba zagira umumaro mu mubiri. So ibi bindi nawe wabisoma katwihute. The table 9.3, major dietary source and function and possible symptoms of vitamin deficiency. Twayonye vitamin B cyangwa thiamine ikimaze iboneka mu mbuto, ikaboneka mu magi, peas, fish, yeast, beans, peanut and meat. Iboneka mu magi, mu mafi, mu yeast, mu bishyimbo, mu bunyobwa ndetse no mu nyama. So akamaro kayo mu mubiri wacu bidufata gucacagura y'ama macronutrients tuba twafashe igihe tuba turi kurya. Essential for proper function of nerves. Vitamin B, milk, liver, green leaf, vegetable, beef, egg, whole grain product, peanut, yeast, and soybean lamb. Izi vitamin B zo ziboneka hano mu mata, mwijima, kimon hari inyama, biboneka mu mboga, bikaboneka mu nyama nyine z'inyamaswa runaka, bikaboneka mu magi, bikaboneka mu binyampeke bitandukanye, bikaboneka mu nyobwa, muri yeast, mu bishyimbo, anako muri soya,
vitamin B9 ya mwabisoma ukagenda nawe bikurikiza birumvikana. Vitamin B iboneka mu nyama, mu mafi ndetse no mu bishyimbo. Vitamin B5 iko iboneka mu makidney, muri kidney, mu mpyiko ntikorerwa. Nkizi aba ari ziriya ziba ziri essential zikorerwa mu mubiri. So vitamin B6 wazisuwa uragasoma na kuko kumva vitamin B9 7, vitamin B12 iyo umuntu atayifite uko bigenda wagenda bisoma. Ascorbic acid nayo ikimaze, vitamin C, vitamin A ikimaze, iboneka mu makaroti, muri spinach, muri milk and egg and liver. So vitamin E, vitamin D you can need it yourself. Tocopherol is vitamin E. So vitamin K is found in cabbage, liver, green vegetable, while vitamin E is found in seed oil, nuts, green leaf vegetable, whole grain and fish. Iyo zidahari zishobora kuba zatera hemolytic anemia, iyo iyi vitamin iyo umuntu atayifite mu mubiri. So many vitamin supplements are available in the market. However, it is always advisable to obtain them from their natural sources by eating food rich in vitamins daily. Possible symptoms of vitamin deficiency are shown in the following picture. Vitamini nyinshi ziba ziri ku masoko. Ku masoko nyine ziba zihari kuko ni imbuto, imboga, n'ibindi binyampeke bitandukanye birimo vitamine. So bavuga ko wabisanga ku isoko. Iyi ni inama wari guha abantu. So biba byiza cyane cyangwa se ni inama bagiriye abantu kuba wazifata ukazirya uzikuye ku isoko umunsi ku wundi ukajya urya izi vitamines nk'uko twagiye tubona umumaro wazo n'icyo umubiri ugenda iyo zangiritse. Noneho aya mafoto akurikira turi kubona ni abantu babuze vitamini bakabona kurwara izi ndwara zitandukanye. Nk'uyarwaye muno mu gikanu, uyarwara ibiheri ku mubiri wose, uyarwara rickets ni uku maguru gutya ameze, urumva yabuze nka vitamini n'ama minerals amwe n'amwe yagiye yabura kugira ngo amaguru agende gutya. Uyu nawe muri kubona yarwaye scurvy, ni indwara ifata mu menyo, ukuntu yarwaye goyita, umwingo, and so on. Ibi ubikurikiye wahita ubona ama vitamin yagiye abura cyangwa se imyunyungugu yagiye abura. Ku uyu mumama yabuze iodine, niyo yabuze kugira ngo arware iyi goita n'umuhogo cyangwa se umwingo. Uyu nawe yarwaye ndabona kugira arwaye scurvy yabuze vitamin C ariyo bita ascorbic acid. Iyi si uyu muntu urwaye arwaye riketi yatewe no kubura vitamini D cyangwa se yabuze calcium mu mubiri. Calcium ni imyunyungugu nayo twayibonye. So bilberry caused by lack of thiamine, ni ifoto ya B. Ni uyu mwana uryamye hano hasi ufite utuntu tw'uduheri. Mu gihe ifoto ya A yarwaye pellagra caused by niacin, vitamin B3. Yarwaye indwara yitwa pellagra, ni indwara nyine igufata mu gikanu ukaba warwara ikaba yakurembye cyane iyo utayivuje cyangwa se ufate izi vitamins cyangwa se minerals bagiye bavuga haruguru. Nicyo kintu cyateye abantu kurwara. Muri kubibona ko inama nabagira nkanjye uri kubibigisha ni uko mwajya mufata izi vitamins and minerals in proper quality and quantity so that you may have good health and become successful in what you are doing. So this is the end of Unity. Thank you for watching this video. We hope to see you in the next video, Unity number 10, which is called enzymes cyangwa se imisemburo yo mu mubiri uko imeze, ikora ite, ituruka he, umuntu atayifite bigenda bite, ya n'ibindi. So thank you, remember to share and subscribe this video, and we hope to see you in this Unity number 10 called enzymes. Thank you.